Turabashuhuje abadukurikiye kuri ino channel yacu ya Iga Excel. Niba ari ubwa mbere udusuye, ushobora gukora subscribe kugira ngo ujye ubona amasomo asobanutse ya Excel. Muri video y'ubushize twarabibwiye, tubabwira n'ikituzanye, tubabwira n'impamvu tuje tubabwira Excel. Uyu munsi tugiye kureba ubundi Excel ni iki. Mu magambo make, ubundi Excel ni iki? Excel ni porogaramu yubakiye ku rusobe rw'imirongo itambitse n'ihagaze bikora ishusho y'imbonerahamwe. Ikaba ari porogaramu ifasha kwakira amakuru, cyane cyane amakuru ashingiye ku mibare ifatika yakusanyijwe, ikayasesengura, ikayakuramo amakuru atandukanye ashingiye ku mibare ifatika. Ibyo bigafasha gufata ibyemezo bishingiye ku mibare ifatika. Urugero, umucuruzi akenera kumenya amakuru ashingiye ku mibare ifatika ya stock ye kugira ngo abashe kumenya ibyo arangura n'ingano yabyo. Ibyo wabibaza Excel. Excel rero, mu byo ishobora kwakira nk'amakuru harimo imibare, numbers, inyuguti, amagambo n'ibimenyetso, words and symbols, amashusho, pictures or images, formule or formulas, ndetse n'amabwiriza, functions. Excel ifite amaforumire n'amabwiriza bigera kuri 450 biyubakiyemo, bituma isesengura amakuru atandukanye kandi mu nzego zose zirimwo ubucuruzi n'icungamutungo, business and finance, siyansi n'ubushakashatsi, science and research, imishinga y'umuntu ku giti cye ndetse n'icungamutungo ku giti cye, personal projects and personal finance, ikabisesengura ku rwego ruhanitse. Excel, nka n'ama application cyangwa amaporogaramu, ihora yongererwa ubushobozi uko ikoranabuhanga rigenda ryaguka, bityo igahora ku isonga mu maporogaramu abika kandi asesengura amakuru ashingiye ku mibare ifatika. Excel aho itandukaniye n'andi maporogaramu akoreshwa mu by'ibaruramari n'isesenguramakuru ni uko yo yubakitse ku buryo byoroheye buri muntu wese kuyikoresha cyangwa se kuyiga. Waba warize ahanitse cyangwa yoroheje, wakoresha Excel. Waba uzi Icyongereza cyinshi cyangwa se uzi gakeya, wakoresha Excel. Kimwe mu bintu byafashije abantu kubara imibare ni imirongo. From the line! Guhera turi abana bo mu kiburamwaka, abarimu bifashishaga guca uturongo bakatubwira kutubara mu rwego rwo kutwumvisha uko ibara rigenda, kugeza ku bimenyetso byo guteranya, gukuba, gukuramo, kugabanya, tukagenda tukagera ku mirongo itambitse n'ihagaze bikora imbonerahamwe igihe dufite ibintu byinshi byo kubarura no kubara. Nuko ikoranabuhanga riraje, mudasobwa irakunda irahangika, abahanga bubakamwo imbonerahamwe ibara buri kimwe cyose wayiha kubara. Iyo ni Excel. Ngiyo Excel rero nababwiraga mu magambo make, iyo niyo Excel. Uko tuzagenda twiga uburyo ikoreshwa, tunifashisha ingero nyinshi zitandukanye zo mu buzima busanzwe, twerekana uburyo itondagura amakuru, muzagenda mwumva icyo Excel ari cyo, muzagenda murushaho kumva icyo Excel ari cyo. Nibyo bizatuma Excel itugirira umumaro ku rwego rwacu, ku mitekerereze yacu, ku mikorere yacu, ku miterere y'igihugu cyacu. That's it. Mwari kumwe nanjye Shimwe Patrick. Ubwo nawe ubutaha mbagezaho ubundi bumenyi bujyanye na Excel n'isesenguramakuru muri rusange. Ciao, mugire ibihe byiza, nawe ubutaha.